Amahoro y'Imana n'abe muri mwe, Imana y'amahoro nibarinde, Imana y'amahoro nibahe umugisha. Ngerega nzi ibyo nibwira kubagirira si ibibi ahubwo ni byiza, kugira ngo mbarememo umutima mushya w'ibizaza. Imana ishimwe. Iki gitondo ndakubwiye ngo Uwiteka azi ibyo yibwira kukugirira kugira ngo akurememo umutima mushyashya. Si ibibi ibyo yifuza kukugirira, ahubwo ni byiza. Amen. Erega icyari gikomeye yaragikoze. Mbese urahangayitse, uhangayikishijwe amashuri, urushako, ubuzima, ubushomeri, viza n'ibindi bitandukanye. Ndakubwiye ngo erega icyari gikomeye yaragikoze, kandi ibyo Uwiteka yifuza kukugirira ni ibyiza, si ibibi. Amen. Rero uyu mwami njya munezererwa cyane kuko ibyo yakoze nibyo byari bikomeye. Mbese yatanze umwana wayo Yesu Kirisito, amen, akadupfira ku musaraba kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Ibyo yifuza kutugirira ko atari ibibi ahubwo ni ari byiza, izabura ite kumuguhana n'ibindi byose? Yego turasonza, yego turababazwa, yego turashaka izo viza, yego turashaka ubwo butunzi, ariko se icyari gikomeye ni iki? Imana ishimwe. Niba rero icyari gikomeye yaragikoze, aricyo bugingo buhoraho, haleluya, nta kizatuma Kristo atamuguhana n'ibindi byose. Byaba bimaze iki uramutse ubonye iyo viza ukabura ubugingo buhoraho? Byaba bimaze iki kugira urushako rwiza ariko ubugingo buhoraho ukabubura? Byaba bimaze iki kugira akazi keza, kugira amashuri, kugira amavuriro, kugira amakampani akomeye ariko ubugingo buhoraho ukabubura? Rero ndagushishikariza kandi nkugukomeza muri kino gitondo nkubwira ngo komera ushikame, Kristo wapfuye ku bwawe. Imana yatanze Kristo ku bwawe, iza mu guhana n'ibindi byose. Rero bwira inshuti yawe, bwira umuneiba wawe, mubwire ngo icyari gikomeye yaragikoze. Haleluya. Kuko kwizera Kristo ukamwizera nk'umwami n'umukiza wawe, aribyo bizatuma uhabwa ubugingo, ukagendera muri we, ugakora mu gushaka kwe. Ibyo biguha imbaraga, biguha ubushobozi, biguha gushikama, biguha kutagira ubwoba, biguha kudatinya, kuko icyari gikomeye yagikoze. Amen. N'umwizera ukumvira ijambo ryiwe, ukagendera mu gushaka kwe, ibindi byose uzabica hejuru. Amen. Yasezeranyije niyo kwizerwa, icyari gikomeye yaragikoze. Rero ndumva mfashijwe n'iryo jambo ko icyari gikomeye yagikoze. Ntago kubabazwa kw'isi, kubabazwa urababazwa, ndetse n'ikimenyimenyi no gupfa uzapfa. Hari abatinya gupfa, ariko ntibamwe no gupfa uzapfa. Ariko se nyuma yo gupfa, nyuma y'ibi byose, ko ibigeragezo bizaza, uburwayi bukaza, ndetse yewe n'ubutunzi buzaza, ariko nyuma yaho hari ikindi kizabaho, hari urupfu. Kandi uko waba utunze, uko waba umeze kose, byanze bikunze ruzakugeraho. Yewe nshatse nakubwira ngo urimo umwenda, urimo umwenda, ariko uwo mwenda, iyo uwo mwenda ubashe kuwutekereza, ugatekereza ikiri hejuru y'uwo mwenda, ukamenya ko hari ubugingo. Haleluya. Wumva ukumbuye ijuru, wumva ukumbuye ijuru, wumva ukumbuye ururembo rwera Yerusalemu nshya. Amen. Wumva nta bwoba ufite. Hari igihe umuntu agiye mu mwuka akumva kumva ijuru, akumva ahari kubaho ntacyo bikimumara, ahubwo akumva akunze ubugingo, akareba iby'ubutunzi, akareba byose atunze, ariko akavuga ngo hejuru ya byose nyuma yo gupfa. Haleluya. Muri Zaburi yavuze ngo icyakora amaso yanjye namara guheza nzareba umwami wanjye unambaye. Undi mubiri, amaso yanjye namara guheza, nimara kuva muri uyu mubiri, nzareba Umwami wanjye. Haleluya! Ndagira ngo rero kizatuma ureba Umwami wawe ni ubugingo buhoraho. Ndasoza mubwira ngo jya umuhanga amaso, umwiringire, umwikomezeho. Umwami Imana azakugirira neza, Umwami Imana azaguha ubugingo. Uwaguhaye ubugingo ntazabura kuguha n'ibindi byose. Amahoro y'Imana abane nawe, Uwiteka aguhaze uburame, kandi Uwiteka akumvire, kandi Uwiteka agufatire ahakomeye cyane kurenza ibindi byose. Mugire umunsi mwiza, amahoro y'Imana abe muri mwe. Shalom, shalom.